Mwiriwe soko. Mwiriwe papa. Ni meza. Ni meza ndi nawe. Turongeye turabonanye. Iminsi myinshi. Cyane. Ni meza ndi nawe. Kuko naganira bano bantu ikiganiro kimwe cyiza. Ese wabonye Mfite abashitsi? Abashitsi beza baje kundamutsa. Uko muhanye noneho Gisegeti. Ese wamenye uko Gisegeti yatsinze? Perezida wacu Gisegeti. Nabaye nkuvyumvira ahangaha abantu barambwiye nyine bahaye batambuka ati Gisegeti kera yatambutse. Mama mvuga nti yatambutse kubw'igiturire. Uko navuze. Ariko ntiyatambutse kubw'urukundo, ntaba n'Imana ntimukunda. Noneho Gisegeti ubwami bwiwe burasa na burya bwa Faraho. Oya, nushaka ureke gufunga soko. Bireke rero. Nuko Wari uvuze gute? Noneho Gisegeti ntiyatowe kubw'Imana, yatowe kubwo guturira. Wowe niko wabibonye. Yatanze igiturire kubaza batambutse amatora, ariko nta rukundo yakunze abantu kandi nta nabwo yigeze kugira urukundo. Urukundo rwiwe nta aba n'Imana ntirugira. Bikiramushinga igisure gusa. Imana. Amaherezo yiwe muzayabona, kandi Imana yarakariye ubwoko bwayo buhaye buzira ubusa, bakamarwa n'umwami witwa ngo niwe ubatwaye, kandi akamara abantu arariwe. Ntiyatowe n'Imana, yatowe na Faraho. Niwamutoye. Ese ni ubuhe bwoko yamaze? None Gisegeti Wewe uko Gisegeti amaze gutote- Gisegeti afite abaturage benshi benshi bomutora agatsinda. Wowe niki cyakubwiye ko yatanze ifaranga? Icyambwiye kuko yatanze ifaranga, ni mu bitekerezo vyanje natekereje mbona kuko nta muntu umukunda. Ari abasirikari bariyo barashize, ari abafurero barashize, ari ababembe barashize, ari abayintu barashize, kandi aribo yaduteje. Kabona ko nta rukundo, nta muntu ukimukunda, yatambutse kubw'amafaranga gusa. Niko nabonye. None gahasigaye. Waratoye ariko? Naratoye. Watoye nde? Wa mugabo babwiye. Kera wibagiwe uwo watoye. Akagabo kamushinze ko bamuvuye gapfiri ni gakiga. Reka ndagwibuka, reka nzane ikarati yanjye. Oya, nta kibazo, ni Gatumbi. Ni Gacumbi nyarwanda, niwe natoye. Watoye. Mbese hari n'umukobwa umwe baza batora. Nawe waramutoye? Nawe naramutora. Umusegeti we haba n'Imana yo mw'ijuru nzirikana vyumva nuko amuhaye. Gisegeti None ga Gisegeti ngiye kukubwira intambara ukuntu zatangiye. Ndi mu Niwe gatanu. waziteje se? Bitejwe na Gisegeti. Ati mugende murye inka z'abanyamatutsi zose, muzirye muzimare, kandi mubatwikire amazu mubangaze basubire iwabo iyo bavuye mu Rwanda. Abanyamaboko bari barafaniranye ngo barebe vya bihumbi vyari imirimba, ngo barebe ibihumbi vyo mu mibunda, ngo barebe ibihumbi bikundoni. Ati tugiye gutunga babishaga bagiraga ubwenge babukeye ntibaboneka ko umuturanyi yasenye nawe kuko nawe abasenye. Ese hari umuntu waba mu gihugu wenyine adafite umuturanyi? Oya. Abafurera twaravukanaga, ariko twateranijwe na Gisegeti. Abafurera barimo bira twagabiranye inka, n'ubundi inka zanjye ziraheze zariya ku Murambi, barazirigitanye mu mahoko, twakundanye turabagabira. Nuko Gisegeti amarisha imirara yose yitwa Abakongomani. Amaze kuyimarisha, Imana irarakara, n'ubu iracyahaye imureba igisure, kiramureba igisure, kandi igisure cy'Imana kiza cyitonda, ariko cyaza kugarura ingaro aba n'ubwoko bwiwe buzibagirana. Ariko aranyaga biriya minyago ngo ariko aranyagira abana be, ngo niho bazotunga, bazubaka inzu z'inzego ziriya hejuru z'ama étages, bagira amamodoka, bagira ababakorera, ariko ibyaha yakoze. Birya byose bazahomba, niyo wowe bidandaza byose bizobapfira ubusa. Ibintu vy'ubwira, ibintu bigira ubutunzi. None ga Gisegeti, mugende mumwihorere, tumusengere Imana, hazoba undi mwami uzomukura akamira imiryango yose, akamira Abafurero, akamira Ababembe, akamira Abanyintu, akamira Abashi, akamira Abasharishari, akamira Abatwa. Iyo ni imirari 6 dusuranye muri kino gihugu. None gakuma gusa Kagisegeti, kuko nawe umubona umuntu yoja mu gihugu akamara imyaka 6, bakamugirira itora, ifaranga ziwe zitarasohoka ngo tuzibone. Uwo ni umwami nyabaki? Ifaranga nyabaki? Ifaranga zo kuvuga ngo nawe abaye umwami, noneho ga nawe gayega ku ntebe, zikomborega zino za Kabira. Mwari mwazibona? Hari ifaranga ze mwari mwashyira mu kuboko? N'ubu baracyari ikigiti, igifu, gifu bapfuye gushyira ku ntebe, cy'igifu kitagira ibitekerezo. Mu butu twapfuye gutibuka muri Poleni, zamaze umwaka umwe duhunga ngo dupfe kuhashika. Amaze kunesha Rumungu, ifaranga ziba ziraserutse, waza tuza kuzigura bata, Abafurero bakazana zino faranga yeri yeri, tutagaziyabira izo faranga zahoboka hasi uyama yimana n'ifaranga. None uyu nguyu umaze imyaka akagira itora tutarabona ifaranga, uruzi ko ari umwana nyabaki? Igifu kidatoboye umutima ngo uzibuke nk'uw'abandi bantu. Ariko uwo muguha, uwo guha nka Gisegeti mukicarana, wamubwira iki? Namubwira nti watowe n'Imana, watowe na Satani. Watowe n'Imana azakora ibyiza, kubera gukora ibibi gusa. N'inkozi ibi. None ga numaraga kubona buratunganira kandi ibi ngibi. None soko iwe agatogwa, oya jewe sinzi. Noneho umwami nyamwami wabonye uyu Mukabira yamaze gusubira ku butegetsi bwa Mubuto, umwe mukuru ga w'umugabo. Ise. Isi nawe arapfa, yabaga iwabora iriya hakurya mu Birori. Amare kuba umwami, nawe atashe ageze iwabo, nimba ari muri za Shaba, nimba ari kure, nanone nyine aboneka atoye amafaranga, wagiraga amafaranga agahantu yo kubonesa nyine kuko ari umwami. Ejo bundi ngo amare gupfa, umwana we asubira ku rwego rwa se, arasubira kandi asubira nyina nanone kuri ya ntebe ya se. Za faranga ziwe n'ubu ngubu nizo zidutunze, kandi aheza abana bacu amapeta. Uno Kabira mutoya. Amapeta ni ya ibanda? Aya maranga. Aheza. Aba bana bacu dufite izo ntwari zidukamiye aha ngaha, aziha amaranga. Ariko none wari n'umusirikare so? Nazaga numva barabiganira, ndafata nkunda gufata mu mutima. Nuko none Gagisegeti we ageze imyaka 5 aratowe, nta rufaranga rwiwe n'umwe turawe. Uyu ni umwami nyabaki? Nta maranka yabahaye, nimba ari amaranka nyine. Uyu nguyu uko nza icara nkaryama mu wanjye, nkamutekereza, nkamureba, yatowe n'Imana. Ubushake bwabo bw'abanyamoko banyamubwira ngo buriya bwoko bwitwa Umututsi uzabwirukana mu gihugu. Rero niwe wababwiye, nabo baremera, ntibamuhonya. Kandi bananiwe kumuhonya, ntibamenye kuko ingaruka ari iziba mbi. Uko wangize ntizikirwa, kandi si uburozi. Wambanje inabi nkayikugarurira, mba mbaye kwirwanaho nk'uko abana bacu bitwa izina kugira ngo tubone uko twobaho. Ariko Gisegeti ni umuntu watowe na Satani, ntiyatowe. Nta muntu wo mu mwami ngo amare umwaka atorwe, ajya gutorwa ubugira kane, urufaranga rwiwe rutarasohoka. Haba n'umwana uri mu nda aramusuzuma. Umwana udatanga ifaranga ni umwana yabaga. None se Izindi faranga ngo zisohoke, bavuga ati dore izindi faranga za kombo zazindi z'umwami zahoragaho, zijya za Kabira, n'ubu nizo tugifite. Ijambo rigira kabiri, urebe nk'aba basore bacu badukamiye, izitwari zose zihari, n'aba bagabo bose baruberwa bariya, bahaye barwanisha akanwa, abagabo nabo bakarwanisha umututu. Bano bari hafi. Bano bari hano turi kumwe, izitwari zacu. Wabonye wa munsi nayo nagiye iriya, kuva mbayeho nari ntarabona amakanika yazaga arwana mu ijabo. Uwo munsi bamaze kwica umwana wa ndege, n'ibyo bitagenda bituritse, ngo bimare guturika, turaguma tugahunga, tuza ku Murambi ngo mparuhukire umwaka umwe. Ngira ubwoba, imbeho imaze kuntunda, naza nibwo naho tumaze gushika hano ngo mare umwaka kabiri, ngo utangira gushya, akanga rirashya, umuhungu wanjye yagenda. Intambara ziraguma ziragigana, ziraguma ziragigana, ziragigana, ziragigana. Semahurunguri burya yari akiriho. Abanzi ngo bushye mu mibunda baramwisha. Turavuga ngo akacu kavuyeho, ariko intwari ntiziza ziheka, kandi n'ubundi ntabwo zizoheka Yesu akibaho. Ya foroma yamiremo intwari ni ya yindi, ntiyigeze isubira inyuma, izoguma ibi. Intwari z'ifiyindi igahasubira, intwari z'ifiyindi igahasubira. Semahurunguru amaze kurangiza, turavuga ngo akacu kavuyeho. Intambara ga isakara igihugu cyose. Yamiturika no kugeza n'ubu. Umwana arampamagara ati turakurihira indege. Inzira zo hasi ziravuze ntoyaye. Rero ugumiyo mbwira agatere matayo ari ku ndondo Minembwe, hari abagabo bahaye barwana n'abamayimayi cyaje bashahuye mwene jwapa hariya wawe ngo ni wenda yeshahu ngo ni bakofura kade kagize zasa batsindaga mu mashyi. Namaganisha. Wanga uko bakwishurira indege. Kuva u Rwanda rubayeho, umwana wacu sindi ubusa, Inkotanyi ziserutse. Umwana wanjye yanagenda amaze kugera nk'imyaka 26. Abana bararushe baba abagabo n'abakobwa be n'inkumi. Akampamagara ati se muzehe, uyu usigaye uhura n'abuzukuru bawe bayoberwa, icyo mutaza kuramutsa abana? Toyaye, wowe wanje bwite waransize, ariko kutwuma ndimo kumva kuko mukomeye, umva nanjye ndakomeye. Ese Rwanda nzohasanga yanka yanje y'ishimba nagiraga? Ariko ino haracyari amashimba, niyo zagiye. Nimufite abakobwa bazazikobwa, subire muri bwa buzima bw'amata, uze kunshira mu gipangu nizoze nyina ngo nje mu nzu y'uriya ngo uraja he, munimire nk'umunyamunyororo, tindaze mugende mugume iyo ngiyo. Ndabadadi bamare kubananira turikinana, uragagaza kandi wanasenye ngo bucye umugore arapfa kwitunganya. Imana isa n'iyanongoreye ako kajambo. Abahungu banje ntibazaga bampamagara ngo ngwino mwitunganye n'umugore wawe, agenda ari uwera nawe usigara uri undi wera. Ndamuhamagaye twicaye mu nzu nti yewe mugore, turi abasore twembi nibwo twashakanye mu rugabano, ibunda ntigifatwa dufata rugabano ari urupangu. Ticyagihe ntiroba nkimenya ngo twavuganye nabi twagize gute. Umugore n'umugabo ni nka kujya kw'abana b'impinja, baza bashotorana ariko nta wanzi wabo. Cyane. Tubabarirane, gende wera nanjye nsigare neza. Ati nikubonye turi kuri amutera ubwoba, ntoyaye kuba ubwoba. Iyo muri hari imuhira ntimuza muja kundaraza mukitunganya, nkanswe umaze kugera ku nkingo turitunganya ngo tumare kwitunganya. Ivyo wambonyeho umbabarire mugo, naje ejo nanje nakubonyeho ugenda kubabara, turababarirana. Imana yumvishe itubabarire muri ino nzu twicayemo, sinuzi ko karangiza. Imana izagenda ikwakire, nta kirego muri jewe ujanye muri iki, nanjye nta cyabo nsigaranye. Igihe nzogukurikira uzaba waragiye gakera, wambabariye nawe. Dusohoka baguherekeza. Imoto yayifatiye hariya yakwane, aragenda arwarirayo umwaka wose. Pole sana. No kugeza n'ubu abahungu bakampamagara ngo mwitunganye, kagira amakenga. Bakeneye kumfata. Witunganye n'umugore agiye kurangiza, yaragumye kuremba, yaragiye kugeza iminsi mike, yagiye twitunganyije. Mumubaza, aracyafite ururimi, ntagifite ubwenge, atarabufite. Mumubaze kuko ataje twitunganyije, nabonye moto yaje yarebye, bamubwira ngo ugende, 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 ibanza uzokwakira n'imisozi guhamagara. Kubera amakenga. Kubera amakenga. Abahungu rero bazabo baturuka uriko burasubira kumpamagara, nyoko yagiye twasengenye, atura urikinanura tunari none gahera guno munsi wa none uyu gisegeti aba ari gusubira mu mwanya wa Kabila, eh? Nta maranka yabahaye. Agira nka nta teka agira, nta mategeko agira, igifushe utaga amateka. Iwe nta basoda agira. Aba bafite abasaza biwe ni ba mayimayi. Ba mayimayi bongera amaranka, bongera amapeta nabo yo kwandika abandi bambaye ibiheko. Ba mayimayi bo kwandika abandi amapeta, abari mu kuza bambaye imbeba. Imbeba. Abo nibo basirikare bagisegeti, ngo nibo basirikare ari imbeba zo bandika madaraka yose ntayaha. Ntayahari. Nonega uyu mwami Gisegeti ubu nari mu Gatanga aho intambara yatangiriye. Umwana w'abasegege, umwana wa Ndege, ava mu Magunda, abinoga baza baza kubongo ku ndondo ngo bamaze guhagira ijumba, bageze ino gatangara baravuga ngo babanze guhagira ijumba, ino gahasi araterwa. Ngo maze ngo batunga umumayimayi soshe, umumayimayi yamarakara, amare kurakara ngo naho niyo intambara yatangiriye, ngo intambara ngo ibiratubise. Itoroshi yose ni intambara. Noneho ni ibintu by'imigambi ya gisegeti uwo munsi aho mu Gatanga byatangiriye, niho hatangiriye. Ariko bose itegeko ryose ryo gutera umututsi ari rimwe. Uwo munsi uwo mwana w'abanyabyinshi aza gukamisha nkuko yakamisha ngaha kwa Ndereye ko ku Kibundi, inka z'indondo baza bazikama hakiri kare, kandi nta nka zibinjira, kagira akawe kararo hariya, undi akagira akiwe hariya, isaa 10 waba ufite umwana w'imfura akaza kwikama. Wa mwana aragenda aza gukama inkiriya. Ngo uwo munsi wari umunsi wa gatatu, isoko yo mu Magundi ziremera epfo nyine yo mu Gatanga mu Magundi, ikaba iriko iraremura, ikaremura bwije. Wa mwana nawe araje ngo aze kugera nkuko yoza kugera nkaha kwa Sebitereko, ahuye n'abamayimayi bahaye bataha barora imbere iyo avuye mu maheta. Bamwe batangira kumwirukana avuye gukamisha, afite akabido k'amata. Mwana w'umuhungu yama akebereza gutya, yama yiruka, yama avuza induru, bama bamwirukaho. Iyo toroshi iramuza mwumva. Uwo mwene ndege w'abasegeye wapfuye nawe avuye ku isoko, akaba afite itoroshi yiwe, ati ngo reka reba ngo uwo muntu havuze induru uturutse imbere yiwe, ikintu kimukanze. Iyo toroshi iramuza mwumvaga ngo abagendera bahaye ibihumbi ngo bafite itoroshi ngo bayitunga bayibaye. Wega yanatunga torosha, avuga ati reka ndebe uno mwana ikintu kimukanze. Wa mwana yama amushaho imviriri. Uno musore gufuye mu isoko. Wa mwana kera wa barakiza baratambutse, baramayimayi no baracyahe bamwirukana ngo atunge ya toroshi bagise kera, baba baramurashe. Numva ko umuntu atazakira uwiwe. Naho niho yanyagogoma. None igituma twebwe Imana idukunda, Abafurero baratsinzwe burundu burundu. None ngamwe mukiri bato, mukomeze igihugu. Abasirikani baba ati nimuzane ifu, haba n'isigaranye ibumba rimwe. Niyo bitaragera mu karindwi cyo ko guhagarara, ahubwo uryaka abana bagende barirye, usigare wigora, kuko uba wasigaye imuhira mu bana, nta mwana wofana se na nyina. Aba bagabo bacu twahawe bakomeye, banagabo batatu, n'aba ngaba ba Rushomo n'abariya bandi ba Kamasa. Wa mugabo watwigishije umwe ubwe w'agasosi igihungu, ujya mugabo ni wenda muri ba bariya basore bacu. Ngoboka. Umwe watwigisha akazabanza yambaye n'isimisi igiye kuba nk'igitare. Uriya musaza. Muri barindwi. None ga muhumure, ibisa si bwo bya mbere biba. Mahina yamaze abantu ngo buca abazungu baramurereka, ireregega keraga niyo yimakaraga yabaye. Bazaga bamujyanye ahantu uza wumva ngo bamujyanye mwoba ngo kwa Rusinga, niyo yahekeye. Bazaga kutubwiraga kera ngo bamutaye ngo mu nzu ngo y'urwara urwaraga arizizo bene izo. Y'urwara urwara arizo z'abazungu, siyo yahekeye gishamahino. Uwo arapfa, umuzimu wiwe waba nk'uwiburuka, bano bana biwe bakazitera gashaka abagore bakobwa b'abandi biminyagwa, akagira ijana kandi ntabakwe. Abazungu bamarega gushikaga mu gihugu, babazaga umwami ati: "Umwami w'iki gihugu ninde?" Baramuvuga, ariko yatoteje abantu, arimo kujya abahanda abantu abana babo b'abakobwa ntabakwe, kandi akanyaga inka, akanyaga ndetse akajanyaga n'ibitungwa byose. None uwo muntu aradutoteje. Sibwo bamwengereje bakaba bamujyana nimba ari Bukavu, nimba ari he. Bamara kumushyitsa, nubwo nibwo banye bamujyana ubutagaruka, bamujyana iyo ngiyo imwoba. Mu nzu y'urwara. Mu rwara. Y'urwaraga. Abantu bo hambere bazabagwizaga eberero bari bazizi se. Bari baregereye nyakatsi yabo, bamuta mu nzu y'urwara. N'ubu inka nyina za Rushinga zimwe ngo zibiri, abanyamwobaga bo barazibonye. None ga muhumure, ubwo dufite Makanika, tukagira uyu mugabo Sematama, tukagira Mitabo, tukagira ibivyegera bindi n'abandi, abo bandi akandi kana nsa numva k'intwari kaherutse gukubita Rurambo, kadakibuka ngo kagahonja ngo nisingaye. Ngo bakubita umuvurira kuriya ko musenyi kunyaje baguharya mu bibango, isi irashira, basubiye kandi kugaruka ntibaye bagendo utakigaruka. None muhumure, twebwe tukiriho abasaza, wowe ukagira Imana muto uko nguko ungana, dore gukurikiraga n'uyu ngo bucegeze duhungutse n'aha twahitiye data ntari yahanze. Ahambya. Umugore abana bakampamagara: "Yemwe bana, mundege munkureho umuntu unsizeho urusaku aho mama na data mu rutoki baryamye hano kwa murumuna wanje wa Yonasi, nanje niho bazompamba. Umunsi muzumva narangije, muzofata indege muze munsimante." Bari gusimanta. Iransimante ava mu rutoki data. Mu rutoki. Nahoze mbwira uyu wacu nje mwana tuzi ko maze nanze kuba ubukombe, nje wasubiye mu mwanya wa baso. Mbwira uyu murumuna wanjye ninga utanga. Ngwino nkwereka aho muzosimanta. Nahoze mubwira ntuzi kano gatoka, abana barutera nibazohunguka baze bahihe nangura, dore imva ya sogokuru. Aha ngahantu hafi kandi basimanta. Timuzosimante, niko nimukubahamagara. Tirwontungurura munsi wa none, muzose mu ndege mukuru munsimante, niho Makanika na Sematama na Mitabu igihugu baraki Imana yarashyizeho ibiganza, ntabwo tukibafanye, niko zambahamagara. Kandi namwe muzogaruke nasigaye ku itongo, rireke kuguma guhuna. None uko niko ndanga. Iryo ni ijambo. Imana, mwebwe mukiri batoya, se mu gitondo mubwire Imana ngo: "Mana, tezura uyu mwijima, igarure bariya abanyamoko twatandukanye, uduhuze dusubire twubake igihugu." Ariko muzoza musenga. Ariko mubuze ngo mugume mubajane, intambara ntiyopfa, ururambo kera ntibabaze gukira. Tubasengere bagaruke. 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 Twese twubake igihugu. Kandi umufurero namara kugaruka, ibyo kurya umuhimbo tuzohimba, mwebwe muzozisigara utanga akana k'intama. Umufurero waje yarashosheye, aza gushegura imyumbati hafi urwenge, umutsima wahora ubuze wamugutegera wigaramiye hariya iwawe korodo. Tuzajya duhaga. Tubonye abasirikare ko baje ngo baje kutumara, bakaza baza bagugumba ibitwija. Baje kukumara. Ngo baje kutumara. Imana yeza kubabwira ati: "Mwaraje, ariko murababera abaporoteri, murakajyaho." Ibiseke byazaga biza mukabigurira ahangaha. N'abandi nabo nibamara kuzamuka, ya myumbati basize yasingiye, mureke murebe umuhimbo uzoba hano munyewe. Bazoyikura baze bamara uno mugabo kunguka aho yaziye kumva ko ari intambara ihaye. Oya. Ariko arabaresha. Nimuze, nimuze, nimuze. Tubane. Tubane. Kakujya kwa kera, ntacyo twapfuye. Tuzara mu Rugezi. Bamwe ngo bariko barahinga hano i Nyamurombe, bati: "Nimuze, nimuze, ntako nzabagira." Yaje kuduhuza. None muhumure, ntako tukibaye. Nimumaraga gushika twese ga, noneho abana bacu duhanane amapeta ya kireta. Umwana wawe aze yicara aho uyu muvyeyi yicara, ikaramu ariko arayishirisha, umwana w'umunyu ntiyishaya rya zina ry'igishitsi. Hari umunsi umwe nicaye aha ngaha, numva umugabo umwe araje kumbwira, umugabo unkunda aje kunganira, arambwira ngo haje ngo aka audio ngo kavuye i Kinshasa, ahubwo ni hambere, ngo Abanyamurenge ni Abakongomani 100%. Bariya abagabo bacu baririya barasinze, baruberwa barasinze, naramasengera hariya ryariye muri buriya buri tibongerere ruberwa iminsi na n'uriya mwana. Nyarugabo. N'uriya mwana Nyarugabo, n'undi wabasama ngo ni Shirati. Tugume bongerera iminsi miremire, bazogira imyaka amajana nka ba sogokuruza, ba sogokuruza. Mana yaje we! Makanika baraza aseruka ahantu hamwe ngo ni mu Rugarika. Mu Rugarika ni haruguru ya Kangwa. Naho niho yatangiriye kubona nk'ako azogaburira abasirikari bari bashoreranye nabo. Umuhana basigara gutwise no gutya, nibwo yinjiye hariya mu rushaka, ingabo yarashoye arazigaburira. Rugarika barayitwika umubamburo. Ivyo bahakoze Imana yonyine nibizi nabo. Makanika ngo amare gushika hariya mu Bijabo, ararema. Amare kurema, nico yaza agaterwa n'abantu baturutse impande zitandatu zirindwi: Abafurere, Ababembe bagaturuka epfo Ishanji, abandi bagaturuka Ikirumbi, abandi bagaturuka hano neza za Rusuku, abandi bagaturuka i Rurenga, abandi bagaturuka mu Gipupa, abandi bagaturuka mu Bijombo, bakamutera inzira zirindwi. Bayisenga Imana kujya baje bayisenga ba munsi turara hariya mu gitaramo, bagasanga bose izo nzira zose yazifunze. Arabarwanya, bakibukira b'Ababembe bamwe baragogoma, ba Nyaribwini baragogoma, umwana wa Njwapa baramutsinda haramwirago ryo mumashya, baragogoma. Twumva imitima iriko iratangira guhumurika. Kanika mu mutima w'abagabo bakareka ugaserutse kandi hariya mu Ijabo, ntabwo tukivuye muri kino gihugu. Abakirisitu nabo bakagenda aha hepfo haba amawombe hano hepfo, baza kugaruka bagasanga nishaya sema mwaraye mubwiwe n'Imana iki? Nkabasuka mu murara. Imana yarakitubwiye ngo kino gihugu ntituzokivamo, atukomere ndetse umuhingira abantu, umuhinga abana bazogaruka. No kugeza uno munsi wa none, ngo bize kugeza hagati y'uriya mugabo yazaga ahaye ashaka abana, uyu mugabo Sematama, umunsi yaza inama yabereye hariya mu Bavu, nanjye naragiye ngerayo, nibwo batangiye kwandika batwirwanyeho, abana baragwira, ngo bamare kugwira bakwira impande zose, abagore aba bakaryamisha abana mu nzu nk'iyi ngiyi, n'aho aho bahungiye, ati: "Nimuhumure, abasore bakwiriye impande n'impande, Imana ibiduhaye ihumure." Sematamaga noneho gabarabaye kabiri keza, ati: "Misabu nguyu nawe araje ahoho na Makanika abaye na Sematama." Numva umutima wanjye urahumuriza, niko intambara zihaye zibano z'abandi gakangara batsinda ibihumbi nka bingahe, bagisha bakaba basubiyeyo, barora aha ngaha, ati: "Nyarugenge baramushahuye." Ati: "Wa wundi ngo ni iki kindi baheruka gutsinda hano kwirumba, ngo ni Nyarubera, cyari kivuye Karibe gusedekeza abagore aba baragishahuye." Twari zacu zirakomeye. Bagira kirasubiza ikigaragazo bazaragiye tuvuga ngo nuko Imana izoduha izindi nyuma, nuko bagira batya, baguma bagira batya, Bafurero bagira batya, bagira batya, baroromba, ngo bamare koromba aho Imana idukundira twebwe abana b'Abatutsi, iyo twavuye muri Nili turi Abasiraheli, uretse kweri aho twebereye Abasiraheli, twebwe nanone turiko turaba mu mazu kandi tukubaka amakanisa, niko bagise iyo ngiyo bari aho gusenga Imana, basenga Imana batagira ikanisa, niko bahaye ibishona bonyine. Kiragaye bayita amadawa g'abantu, iyo uko niko gusenga kwabo. Umugore gabenye wa wundi bakeka ibibi, we watuma abakubwa bagafwira iramunda ku ntambara, ayo niyo masengesho yabo. Namwe mushinga ivi musenga Imana yo muri Yerusalemu. Kurara bayitaramiye. Kuriya murara muyitaramiye, muhaye muyereka ingabo za Farawo ukuntu zahiteye mu nyanja ya Ramu. Faraho wari warabatoteje, natwe uyu nguyu gisegeti yaradutoteje, za ngabo yari yiringaniye ngo nibo bazorwana batwirukane muri kino gihugu, baza bakozamo utwacu, intwari zabo zikaba ziragogora. Natwe mwagiye mu gihugu cyo hanze, igihugu cyacu cya gakondo ni mu Minembwe, musigaye mubwirwa ngo iwanyu ni hehe, mukabura uko muvuga, mukabibimena. Ariko twebwe twasigaye mu gihugu, muze mudusengera Imana, twarwanya urugamba aha n'uru rugamba kera twararutsinze, tudasigaye ku itongo, namwe itongo ntimworitahaho. Muze mutwoherereza imisahada, twebwe twasigaye mu gihugu duhaye tukirwanira, muze mutwoherereza imisahada, kandi twebwe duhaye dushyigikira izi ntwari zacu zihaye ziturwanira, tukaza duhinga duhaye twihwanya kugira ngo tubagaburire, kugira ngo nabo batazoza bashogozwa n'inzara, kuko bari ku rugamba batagira imirimo. None nimugume mudutabare, mutwoherereze imfashanyo, kandi muze mutabara umuntu wese ufite uwe wese aze mutabara. None ga igihugu Imana yarakituganye. Kandi bazotaha. Bazotaha pe, ko bazotaha, kandi mwese gituma bazotaha ni mwebwe mwamye mwigugumiriza murakomeza, iyo mudakomeza botahiye hehe? Miliyoni naravuze ngo uri intwari ikamera imfubyi n'abapfakazi, nakwise ruvuga amahane, wavukiye guhamiriza, usigaye ubyusa intwari, intwari zikabyukana intwaro, zigatumbira ikigo cy'umugome, umugome agakangurwa n'ibaruti, bakamubaza icyatumye barya rutare. Uyu munsi muraturutaho, mubaraje baje Irurenge, bagende basitara ku migina, abenshi bazohacikira amano. Rorobye baz'igihungu bazose garuka, bazogaruka barahunguye nk'inkoko zishyuwe n'igiposo.